Mwabantu mwe, kazi ni kazi, aravanga, aravanga byo. Gake gake, abantu mwumva ngo muzahora mu masengesho, ubwo muzatungwa n'iki? Ubwo kombo uyu nguyu nawe hakuno ku ruhande, tutaravo, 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 yeah. Mpora mpora bava hakuno, tayari ubu DJ yawugezemo, ntumurushye. Mboneraho no kumusuhuza cyane Vava kuva muri Nyota Alufajil Kwaya, ni umuririmbyi ukomeye cyane buriya. ADPR Gatenga tayari. Ubwo simba haye umuvuno Vava, mwamubonye tayari. Kombe hakuno uyu nawe ehe. Ko abakiriya baza, Uwiteka agomora umugisha hano, mureka abayobora abakiriya. Ni ukugera mu kazi akabanza akiyambaza Imana: "Mana, Mana, Mana, uyu munsi byemere." Bava mwese mujye mubikora gutyo, n'aba DJ mwese mujye mubanza musenyera akazi kanyu mugiye gukora. Aha ntabwo biba byoroshye. Mark arampamagaye. Maka se? Witwamo amahoro, gashima wese nashima. Hakuno. Waje gusenga gusa, none nakuza gusenga ntabwo byahundira kuko ndi mu kazi. Ko ndi mu kazi se? Byo nimugoroba ningasoza ndaza dusenge. Cyokoze nimugoroba. Yangiriye neza, nshobora kuboneka, nta kibazo pe. Ndashimye, ndaza kuza nimugoroba nshoje akazi. Cyane. Sawa, urakoze. Nimugoroba rwose. Ntabwo yapfa kukwibutsa ababyeyi. Ehe, tayari hategereza umukiriya ze DJ Vava. Kumbe dore irindazi, dore irindazi, dore irindazi. Eh, eh,